Red Blue JD. Ubushakashatsi bwibanze ku kirwa cyitwa Lofoten kiri mu majyaruguru ya Norvège. Ni iki kirwa kibarizwa muri latitude ya degré Celsius zigera kuri 68 mu majyaruguru, bivuze ko kiri muri cercle polaire cyangwa se uruziga rw'agasongero k'isi, hamwe hazwi nk'ahakonjo cyane. Nyamara iki kirwa bitunguranye kigira ibihe bisimburana neza hagati y'ubushyuhe n'ubukonje, mbese clima twita tempere imenyerewe nko muri Afurika. Kuri iki kirwa niyo bari mu bihe bikabije by'ubukonje bita hiver, ubushyuhe bwaho ntibushobora kugera munsi ya degré Celsius zero. Nyamara mu bindi bice biri ku gipimo kimwe cya latitude n'aka gace nko muri Serbia no muri Canada, usanga bari munsi ya degré Celsius zero, ku buryo iki kirwa kiba kirusha ibyo bice bindi degré Celsius ziri hejuru y'icumi. Abahanga bibazaga ibingibi bikabashobera, ariko ngo baza kuvumbura ko iyi klima idasanzwe muri aka gace iterwa n'umuyaga ushyushye cyane uhuha werekeza ku nkengero z'ibirwa bya Lofoten bakawita Gulf Stream. Kenshi iyo igihe cy'ubukonje aricyo hiver kigeze, aka gace n'amazi y'inyanja yaho aba atwikiriwe n'ibisa n'imyotsi ishyushye ibiturutse ku byo twakwita nk'imyuka iva mu mazi kubera ubushyuhe bw'amazi. Ibi ngo biterwa n'uko uwo muyaga wa Gulf Stream ubushyushye utuma n'amazi acyuha kugera kuri degré Celsius 10, kandi ikirere cyo kikaba gikonje bigatuma hazamuka ibisa n'imyuka ishyushye y'amazi cyangwa se vapeur d'eau. Iyo myuka niyo inazamuka mu kirere cyo kuri iki kirwa igatuma kidakonja cyane nk'uko ahandi biba bimeze muri cercle polaire cyangwa se ku gasongero k'isi. Ibi ni byo bituma ibice byo mu nkengero za Norvège bigira ibihe bidahindagurika cyane, dore ko ariho hantu honyine mu nyanja ya Arctique amazi atajya ahinduka urubura na rimwe. Ibi bigira n'umusaruro mwiza ku barobyi, kuko aba bakomeza kuroba neza nta kibazo, bikaba binatuma abarobyi baho ngo babarirwa mu barobyi ba mbere ku isi mu musaruro w'uburobyi, kuko no mu gihe ibindi bice by'inyanja biba byabaye urubura bo ngo bakomeza kuroba nta nkomyi. Iyi miyaga bita courant océanique nk'uyu wa Gulf Stream bitekerezwa ko yirema biturutse ku rundi rwihuze rw'imiyaga yindi ikomeye nk'iyitwa Desalize, ndetse n'indi miyaga yo mu burengerazuba idakwema guhuha mu bice n'ibyerekezo bitandukanye by'inyanja. Muri uko guhuha kw'iyo miyaga mu mazi y'inyanja ngari wagenda hiremamo imbaraga zizengurutse amazi ku buso bw'umuzenguruko munini bitewe n'imbaraga z'iyo miyaga. Aha niho hakomoka imiyaga ikomeye igana mu bice bitandukanye, ariko by'umwihariko uyu nguyu twagarutseho udasanzwe witwa Gulf Stream utuma mu bice byo mu nkengero za Norvège ibihe bitajya bihindagurika ku buryo bukomeye. Uretse ku kirwa cya Lofoten mu bihumbi by'ibirometero uvuye ahangaha ujya mu burengerazuba, hariho ikindi kirwa cy'urubura cyitwa Greenland twatangiye tuvuga. Iki kirwa kimwe n'ahandi haboneka urubura rusa n'uruhora rufatanye kudusongera tw'isi, naho ngo habera izindi mpinduka zigira uruhare mu runyuranyurane rw'imiyaga n'uburyo amazi atembera mu ndiba z'inyanja, bimwe twise le courant océanique cyangwa se le courant marin prof. Mu mazi yo mu dusongero tw'isi icyitwa densité cyangwa se uburemere bw'amazi buterwa n'uburyo abakonje, ariko nanone ngo n'uburyo amazi aba afite umunyu muri yo. Iyo amazi afite umunyu mwinshi ngo arushaho kuremera kimwe n'iyakonje cyane, bigatuma amazi yubahiriza amategeko ya densité muri physique avuga ko ikiremereye kijya munsi, ari nayo mpamvu mu bice by'amajyaruguru ahari ubukonje bwinshi ngo amazi aba aremereye akamanuka ajya mu ndiba z'inyanja agatembera mu bujyakuzimu bwa metero zirenga 4000. Aya mazi aturuka mu bice bitandukanye bya Greenland atangira urugendo munsi y'inyanja ngari ku buryo amara imyaka 2000 ataragaruka aho yari ari, bakavuga ko arangije icyitwa umuzenguruko cyangwa se cycle. Nyuma y'icyo gihe cyose ayo mazi n'andaturuka nanone mu bindi bice bikonje nko muri Antarctique yongera kuzamukira hejuru y'inyanja nyuma y'ibinyejana bitari bikeya mu nyanja ngari y'Abahinde n'iya Pacifique, maze nyuma yo kwivanga n'indi miyaga yo mu nyanja ishyushye igendera hejuru y'inyanja akaza gusubira mu majyaruguru ya Greenland ashyushye. Uko gutembera kw'amazi menshi munsi no hejuru y'inyanja kandi mu ntera nini cyane bifata n'igihe kingana gityo cyose nibyo bita desirculation océanique, kandi bikagira n'uruhare runini mu bihe by'ubushyuhe n'ubukonje tugera ku isi, aribyo ugenekereje wakwita klima cyangwa se climate. Mu buryo bumwe iyo izo ngendo z'amazi zijyanye amazi menshi ashyushye mu majyaruguru Norvège na Greenland, hamwe twavuze ko no mu bukonje bwa hiver bo bakomeza gushyuha, ibyo biba byanatumye mu bice by'isi nko mu mazi yo hafi ya Equateur no mu matropike amazi adashihirana cyane mu gihe cy'ubushyuhe, bigatuma ku isi hose ubushyuhe n'ubukonje biba ku kigero cyakwihanganirwa n'abantu. Wakwibaza ukuntu ibi bishoboka n'uburyo bigenda. Amazi ngo agendagenda mu ndiba z'inyanja aba afite ubushyuhe buri kuri degré Celsius byibuze 2, mu gihe hejuru y'inyanja ho haba hari amazi ashyushye byisumbuyeho.
ayo munsi ngiye azamutse biba nk'amazi akonje umuntu abamenye mu yanda shyushye nayo agahita gabanya ubushyuhe bw'inyanja muri rusange bityo n'ikirere kikagabanya ubushyuhe iryo genda ry'amazi niryo rifatwa nka climatiseur cyangwa se air conditioner y'isi ari naryo rituma ku isi tugira ibihe bisa n'ibidahindagurika bikabije nubwo hari impungenge ko ibi byaba byenda kugabanyuka mu myaka 2050 isi suku yari imeze ibihe byayo byagendaga bihindagurika ku buryo bukabije igihe kimwe isi ikabikonje cyane bitavugwa ikindi gihe ugasanga yumaganye bikomeye nibyo twahereye tuvuga yuko ubushyuhe bwo ku isi bwahinduka uko bushaka ku buryo mu myaka itageze kuri 30 bwashoboraga kwiyongeraho degree celsius zigera ku 10 nyamara mu myaka 2010 ishize ni nabwo ibi byose byatuje bimera nk'uko tubibona ubu ngubu ku buryo abantu hose ku isi umuntu ashobora kubaho nubwo hose haba atameze kimwe uko ibihe byamera kose abantu bashobora kubyihanganira abashakashatsi bifashishije amakuru abiswe mu bibumbe by'urubura bimaze imyaka n'imyaniko maze bagaragaza impinduka zagiye ziba mu bihe by'isi ari byo klima yo mu myaka ishize abahanga bavuga ko kuba isi imaze iyo myaka 2010 yose isa n'ituje ngo byaba byaraturutse ku mutuzo n'urukurikirane rusa n'urudahinduka rw'izo ngendo z'amazi y'inyanja zimwe twabonye bita circulation oceanique mbere y'icyo gihe ngo ihindagurika rikabije ry'ibihe ku isi byaterwaga n'ibura rya gahunda mu miyaga ihuhira munsi no hejuru y'inyanja ngari urugero rugaragazwa n'ibyo bibumbe by'urubura nurwo mu myaka 2013 aho mu nyanja zose z'isi ingendo ndende z'amazi arizo twise circulation oceanique zahagaze kubera ihananuka rikabije ry'ubushyuhe bw'amazi yo mu majyaruguru muri Greenland bituma ya miyaga ikomeye bita Gulf Stream iburizwamo bityo uruhererekane rwose ruhita ruzamba ibi binafitanye isano n'ibihe by'urubura rukabije rwahise rubaho rushyita n'ibinyabuzima bitari bikeya aribyo bise periode de glaciation ibi ngo byagiye binakunda kubaho mu bihe bya kera cyane mu myaka 2050 bitewe n'izindi mpamvu zirimo nk'iyonga ritunguranye ry'urubura rubyara amazi menshi cyane akiroha mu nyanja Atlantique bigahita bituma umunyu wo mu mazi ugabanyuka bisobanuye ko n'uburemere bwayo buhita bugabanyuka bityo bikabuza amazi kumanuka ajya mu ndiba z'inyanja ngo akore za ngendo zo munsi zitwa le courant profond ibi nabyo byagiraga ingaruka mu mihindagurikire y'ibihe ku isi yose ikibabaje ni uko ubu ngubu nyuma y'imyaka 2010 ibihe ku isi bisa naho bituje abahanga bavuga ko isi ishobora kuba igiye gusubira mu bindi bihe by'ihungabana rikabije ry'ibihe rishobora gutuma isi gwirirwa n'ubushyuhe bukabije hamwe n'ubukonje bukabije ibi abahanga babihera ku buryo abagenzuzi b'ubwiyongere bw'imibare y'ibibuye by'urubura biba mu nyanja zo mu majyaruguru aribyo bita icebergs bagaragaje ko umubare wabyo ugenda wiyongera bisobanuye ko wa mugabane wa Antarctique w'urubura gusa ugenda ushonga ku buryo butangaje ukaba ari gukomokaho ibyo bibuye by'urubura byinshi byitwa iceberg iki ni ikimenyetso cy'ishonga rikabije ry'urubura rishobora kugira uruhare mu igabanyuka ryihuse ry'umunyu wo mu nyanja y'amajyaruguru bigatuma amazi yaho atamanuka mu ndiba y'inyanja ngo akomeze rwa ruhererekane rw'ingendo z'amazi akonje mu ndiba aza gukonjesha amazi yo mu bice byo muri ekwateri bivirwa n'izuba ryinshi n'amazi atembera hejuru ashyushye akajya gushyushya ibice byo mu majyaruguru bitakira izuba ryinshi mu gihe kandi izi ngendo z'amazi zitabaye uku kugabanyuka k'ubushyuhe mu bice bya tropique ndetse no kwiyongera k'ubushyuhe mu majyaruguru bibeshije abantu ngo kwahita guhagarara ibi nta kabuza ngo biri kuba kandi mu gihe kitarambiranye n'ibisi nta kikoze ngo igabanye ibyuka iroha mu kirere cyayo ngo bishobora gutuma isi isubira mu kangaratete yahozemo k'ubushyuhe bukabije n'ubukonje bukabije byose byica nabi kuko uretse n'abantu n'inyamaswa n'ibimera ngo bidashobora kuzarokoka Jenitwa Tresor Pierre Chanel Ndayisenga wakoze gukurikira ikiganiro isi itoshye aho wumvise akamaro k'imiyaga yo mu nyanja mu gutuma isi yacu igira ibihe ubushyuhe n'ubukonje bimeze nk'uko tubibona Red Blue JD ubushakashatsi bw'ibanze ku kirwa cyitwa Le Photon kiri mu majyaruguru ya Norvège ni iki kirwa kibarizwa muri latitude ya degre celsius zigera kuri 68 mu majyaruguru bivuze ko kiri muri cercle polaire cyangwa se uruziga rw'agasongero k'isi hamwe hazwi nk'ahakonje cyane nyamara iki kirwa bitunguranye kigira ibihe bisimburana neza hagati y'ubushyuhe n'ubukonje mbese klima twita tempere imenyerewe nko muri afurika
kuri iki kirwa niyo bari mu bihe bikabije by'ubukonje bita hiver ubushyuhe bwaho ni bushobora kugera munsi ya degree celsius zero nyamara mu bindi bice biri ku gipimo kimwe cya latitude n'aka gace nko muri Serbia no muri Canada usanga ngo bari munsi ya degree celsius zero ku buryo iki kirwa kiba kirusha ibyo bice bindi degree celsius ziri hejuru y'icumi abahanga bibazaga ibingibi bikabashobera ariko ngo baza kuvumbura ko iyi klima idasanzwe muri aka gace iterwa n'umuyaga ushyushye cyane uhuha werekeza ku nkengero z'ibirwa bya Lofotone bakawita Gulf Stream kenshi igihe cy'ubukonje aricyo hiver kigeze aka gace n'amazi y'inyanja yaho aba atwikiriwe n'ibisa n'imyotsi ishyushye ibiturutse ku byo twakwita nk'imyuka iva mu mazi kubera ubushyuhe bw'amazi ibi ngo biterwa n'uko uwo muyaga wa Gulf Stream ubushyushye utuma n'amazi acyuha kugera kuri degree celsius 10 kandi ikirere cyo kikaba gikonje bigatuma hazamuka ibisa n'imyuka ishyushye y'amazi cyangwa se vapeur d'eau iyo myuka niyo inazamuka mu kirere cyo kuri iki kirwa igatuma kidakonja cyane nk'uko ahandi biba bimeze muri cercle polaire cyangwa se ku gasongero k'isi ibi nibyo bituma ibice byo mu nkengero za Norvège bigira ibihe bidahindagurika cyane dore ko ariho hantu honyine mu nyanja ya Arctique amazi atajya ahinduka urubura na rimwe ibi bigira n'umusaruro mwiza ku barobyi kuko aba bakomeza kuroba neza nta kibazo bikaba binatuma abarobyi baho ngo babarirwa mu barobyi ba mbere ku isi mu musaruro w'uburobyi kuko no mu gihe ibindi bice by'inyanja biba byabaye urubura bo ngo bakomeza kuroba nta nkomyi iyi miyaga bita courant océanique nk'uyu wa Gulf Stream bitekerezwa ko yirema biturutse ku rundi rwihuze rw'imiyaga yindi ikomeye nk'iyitwa Desalize ndetse n'indi miyaga yo mu burengerazuba idakwema guhoha mu bice n'ibyerekezo bitandukanye by'inyanja muri uko guhoha kw'iyo miyaga mu mazi y'inyanja ngari ngo agenda ahiremamo imbaraga zizengurutse amazi ku buso bw'umuzenguruko munini bitewe n'imbaraga z'iyo miyaga aha niho hakomoka imiyaga ikomeye igana mu bice bitandukanye ariko by'umwihariko uyu nguyu twagarutseho udasanzwe witwa Gulf Stream utuma mu bice byo mu nkengero za Norvège ibihe bitajya bihindagurika ku buryo bukomeye uretse ku kirwa cya Lofotone mu bihumbi by'ibirometero uvuye ahangaha ujya mu burengerazuba hariho ikindi kirwa cy'urubura cyitwa Greenland twatangiye tuvuga iki kirwa kimwe n'ahandi haboneka urubura rusa n'uruhora rufatanye ku dusongero tw'isi naho ngo habera izindi mpinduka zigira uruhare mu runyuranyurane rw'imiyaga n'uburyo amazi atembera mu ndiba z'inyanja bimwe twise le courant océanique cyangwa se le courant marin prof mu mazi yo mu dusengero tw'isi ikitwa densité cyangwa se uburemere bw'amazi buterwa n'uburyo aba akonje ariko nanone ngo n'uburyo amazi aba afite umunyu muri yo iyo amazi afite umunyu mwinshi ngo arushaho kuremera kimwe niyo akonje cyane bigatuma amazi yubahiriza amategeko ya densité muri physique avuga ko ikiremereye kijya munsi ari nayo mpamvu mu bice by'amajyaruguru ahari ubukonje bwinshi ngo amazi aba aremereye akamanuka ajya mu ndiba z'inyanja agatembera mu bujyakuzimu bwa metero zirenga 4,000 aya mazi aturuka mu bice bitandukanye bya Greenland atangira urugendo munsi y'inyanja ngari ku buryo amara imyaka 2,000 ataragaruka aho yari ari bakavuga ko arangije cyitwa umuzenguruko cyangwa se cycle nyuma y'icyo gihe cyose ayo mazi nanda turukana none mu bindi bice bikonje nko muri Antarctique yongera kuzamukira hejuru y'inyanja nyuma y'ibinyejana bitari bikeya mu nyanja ngari y'abahinde n'iya Pacifique maze nyuma yo kwivanga n'indi miyaga yo mu nyanja ishyushye igendera hejuru y'inyanja akaza gusubira mu majyaruguru ya Greenland ashyushye uko gutembera kw'amazi menshi munsi no hejuru y'inyanja kandi mu ntera nini cyane bifata n'igihe kingana gityo cyose nibyo bita desirculation océanique kandi bikagira n'uruhare runini mu bihe by'ubushyuhe n'ubukonje tugera ku isi aribyo ugenekereje wakwita klima cyangwa se climate mu buryo bumwe iyo izo ngendo z'amazi zijyanye amazi menshi ashyushye mu majyaruguru Norvège na Greenland hamwe twavuze ko no mu bukonje bwa hiver bo bakomeza gushyuha ibyo biba byanatumye mu bice by'isi nko mu mazi yo hafi ya Equateur no mu matropike amazi adashihirana cyane mu gihe cy'ubushyuhe bigatuma ku isi hose ubushyuhe n'ubukonje biba ku kigero cyakwihanganirwa n'abantu wakwibaza ukuntu ibi bishoboka n'uburyo bigenda amazi ngo agendagenda mu ndiba z'inyanja aba afite ubushyuhe buri kuri degree celsius byibuze 2 mu gihe hejuru y'inyanja ho haba hari amazi ashyushye byisumbuyeho ayo munsi ngo iyo azamutse biba nk'amazi akonje umuntu aba amennye mu yandi ashyushye nayo agahita agabanya ubushyuhe bw'inyanja muri rusange bityo n'ikirere kikagabanya ubushyuhe iryo gendagenda ry'amazi niryo rifatwa nka climatiseur cyangwa se air conditioner y'isi ari naryo rituma ku isi tugira ibihe bisa n'ibidahindagurika bikabije nubwo hari impungenge ko ibi byaba byenda kugabanyuka mu myaka 2050
isi suku yari imeze ibihe byayo byagendaga bihindagurika ku buryo bukabije igihe kimwe isi ikabikonje cyane bitavugwa ikindi gihe ugasanga yumaganye bikomeye nibyo twahereye tuvuga yuko ubushyuhe bwo ku isi bwahinduka uko bushaka ku buryo mu myaka itageze kuri 30 bwashoboraga kwiyongeraho degre celsius zigera ku 10 nyamara mu myaka 2010 ishize ni nabwo ibi byose byatuje bimera nk'uko tubibona ubu ngubu ku buryo abantu hose ku isi umuntu ashobora kubaho nubwo hose haba tameze kimwe uko ibihe byamera kose abantu bashobora kubyihanganira abashakashatsi bifashishije amakuru abiswe mu bibumbe by'urubura bimaze imyaka n'imyaniko maze bagaragaza impinduka zagiye ziba mu bihe by'isi aribyo klima yo mu myaka ishize abahanga bavuga ko kuba isi imaze iyo myaka 2010 yose isa nituje ngo byaba byaraturutse ku mutuzo n'urukurikirane rusa n'urudahinduka rw'izo ngendo z'amazi y'inyanja zimwe twabonye bita circulation oceanique mbere y'icyo gihe ngo ihindagurika rikabije ry'ibihe ku isi byaterwaga n'ibura rya gahunda mu miyaga ihuhira munsi no hejuru y'inyanja ngari urugero rugaragazwa n'ibyo bibumbe by'urubura n'urwo mu myaka 2013 aho mu nyanja zose z'isi ingendo ndende z'amazi arizo twise circulation oceanique zahagaze kubera ihananuka rikabije ry'ubushyuhe bw'amazi yo mu majyaruguru muri Greenland bituma ya miyaga ikomeye bita Gulf Stream iburizwamo bityo uruhererekane rwose ruhita ruzamba ibi binafitanye isano n'ibihe by'urubura rukabije rwahise rubaho rushyitana ibinyabuzima bitari bikeya aribyo bise periode de glaciation ibi ngo byagiye binakunda kubaho mu bihe bya kera cyane mu myaka 2250 bitewe n'izindi mpamvu zirimo nk'iyonga ritunguranye ry'urubura rubyara amazi menshi cyane akiroha mu nyanja Atlantique bigahita bituma umunyu wo mu mazi ugabanyuka bisobanuye ko n'uburemere bwayo buhita bugabanyuka bityo bikabuza amazi kumanuka ajya mu ndiba z'inyanja ngo akore za ngendo zo munsi zitwa le courant profond ibi nabyo byagiraga ingaruka mu mihindagurikire y'ibihe ku isi yose ikibabaje ni uko ubu ngubu nyuma y'imyaka 2010 ibihe ku isi bisa naho bituje abahanga bavuga ko isi ishobora kuba igiye gusubira mu bindi bihe by'ihungabana rikabije ry'ibihe rishobora gutuma isi gwirirwa n'ubushyuhe bukabije hamwe n'ubukonje bukabije ibi abahanga babihera ku buryo abagenzuzi b'ubwiyongere bw'imibare y'ibibuye by'urubura biba mu nyanja zo mu majyaruguru aribyo bita icebergs bagaragaje ko umubare wabyo ugenda wiyongera bisobanuye ko wa mugabane wa Antarctique w'urubura gusa ugenda ushonga ku buryo butangaje ukaba ari gukomokaho ibyo bibuye by'urubura byinshi byitwa iceberg iki ni ikimenyetso cy'ishonga rikabije ry'urubura rishobora kugira uruhare mu igabanyuka ryihuse ry'umunyu wo mu nyanja y'amajyaruguru bigatuma amazi yaho atamanuka mu ndiba y'inyanja ngo akomeze rwa ruhererekane rw'ingendo z'amazi akonje mu ndiba aza gukonjesha amazi yo mu bice byo muri ekwateri bivirwa n'izuba ryinshi n'amazi atembera hejuru ashyushye akajya gushyushya ibice byo mu majyaruguru bitakira izuba ryinshi mu gihe kandi izi ngendo z'amazi zitabaye uku kugabanyuka k'ubushyuhe mu bice bya tropique ndetse no kwiyongera k'ubushyuhe mu majyaruguru bibeshejeho abantu ngo kwahita guhagarara ibi ntakabuza ngo biri kuba kandi mu gihe kitarambiranye n'ibisi ntakikoze ngo igabanye ibyuka iroha mu kirere cyayo ngo bishobora gutuma isi isubira mu kangaratete yahozemo k'ubushyuhe bukabije n'ubukonje bukabije byose byica nabi kuko uretse n'abantu n'inyamaswa n'ibimera ngo bidashobora kuzarokoka Jenisco Tresor Pierre Chanel Ndayisenga wakoze gukurikira ikiganiro isi itoshye aho wumvise akamaro k'imiyaga yo mu nyanja mu gutuma isi yacu igira ibihe ubushyuhe n'ubukonje bimeze nk'uko tubibona Red Blue JD